Reka twongere tubahe ikaze bakunzi ba Halftime TV kiganiro ni box to box ni kiganiro cy'amakuru y'imikino n'ubundi tuganira byinshi bigiye bitandukanye hirya no hino babi trending amakuru y'imikino ngende Jonathan Hazard ubasuhuza mukanya ndaje nakire mugenzi wanje abenshi muri buze kuba mutungurwa ariko burya nawe imbere ya kamera arigaragaza ni mubi cyane turaza kujya kubiki rero turaza kwigaragaza kuri event ziri kubera muri sports zigiye zitandukanye ni event zigera kuri ebyiri ziri mu Rwanda harimo Tour du Rwanda turaza kuyigarukaho kuri uno munsi nabwo abanyamahanga cyangwa se abatari abanyarwanda bakomeje kutwanikira kugira abanyarwanda bo bitakomeje kugenda neza turaza no kujya muri championnat y'umupira w'amaguru naho tuze kureba bivugwamo ku munsi w'esh derby yo mu gihugu cy'u Rwanda Kiyovu na Rayon Sport yarakinwaga turaza kureba byinshi umukino wahishe cyangwa se wasize cyane cyane ko Rayon Sport yatsinzwe havugwa byinshi turaza kubigarukaho cyane turaza guca mu makuru menshi agiye atandukanye ari nako tuza kwerekeza ku mugabane w'i Burayi Champions League amakipe abiri yaraye amenye kanye hazakina umukino wa nyuma ni Manchester City na Chelsea nyuma yo guhangamura ibihangange bifite amafaranga Real Madrid na PSG bakaba kubise aho bita mwigunira niho babakubitiye byose turaza kuba tubigarukaho nabivuze nago ndi butinde cyane kubera ko kigano umunsi turagikora twihuse Eric no munsi kigano turagikora twihuse meze neza meze neza cyane hari umuntu utungwe se ahubwo ari ukuntu bavuze ngo ni umuntu udakunze kwigaragaza imbere y'imbere ya kamera kamera ariko urayitinya ntabwo nyitinya kuko ni igikoresho nakuriye imbere kandi nyine hari ukuntu burya inyuma ya kamera ariko niyo uri muri adushooting ahubwo hari ikintu giye kimbangamira kwicara hano nimo ndari amakosa ari gukorerwa hari urumva ntabwo kwenye gufata inkoni icyo bita kamera opereta urumva urumva nafata inkoni nkajya kumukubita umuntu rero nkamwe ati iki kintu urimo urakora ari iki nago ndabona uruhagurutse nundi harabura gato ariko uko biri kose turaza kugenda tusesengura twitwizera n'umuntu uri inyuma ya kamera ko yabuze kuyudufasha mu kazi neza cyane abantu bari gukurikira kino kiganiro kuri YouTube channel ya Halftime ni igihe kirekire ntabwo yabamerutse byo nawe inama mu Rwanda nta handi nuko ariko akunda nyine ibintu byo mu Rwanda bigabanye niho nabaga nsara handi amakuru mfite ufite icyo bita passport enye uzavuga na karimburo ariko ushobora kuba urimo amakuru y'ibihuha barayafungira oya nta bihuha amakuru y'ibihuha barayafungira passport enye kumuzana kuri kamera ni ibintu biba bigoye ya gusa nizere ko mumeze neza cyane hano muri Halftime hanze ibwo tamasimbi byari bimeze bite kuri Yenzi tumeze neza iyo mnye nambutse muri Kigali nkagera kuri Yenzi numva ko nageze mu gihugu cyanjye kimeze neza ariko ni mu Rwanda ko n'ahandi hantu byibuze hari ikindi kirere kandi kintu giye abantu banganira n'umuntu wamaze gufata icyemezo ya giye mba numva nishimye cyane ureke mihigo ewa wananiye mihigo ni umusaza yarananiranye ariko ntaga yananiranye imyaka ye yarananiranye ntaga yananiranye wenda niko ubibona ariko buriya mihigo ni umuntu umusaza ariko yanze gufata icyemezo ngo abigaragaze sinzi na rugo ubuse Instagram yawe ntibayikurikira ashobora kuba atarabibonye ariko kandi barabibonye nibibutse kandi ifoto warashyize ahubwo aho banywereye ugomba kubabaza ukazajya araza kugira cyane nakaba kanyuzemo rero yego nakaba kanyuzemo kandi nizera ko rumeze neza ewana tumeze fresh mubona muci chamba ku makuru ewana yandi yandi tumeze neza hafta yo muturaryoshye hari ikintu cyo inside story ewana ya makuru inside ni box box nubundi ni bisanzwe abari kumenya tukinjira mu kintu neza cyane nubundi amakuru ya Halftime aba ari sawa cyane dushimira abantu bose bakomeje gukora ama like subscribe n'ibindi ya muri no miss nimaze iminsi mbona abantu barimo baragenda bakurikira cyane Halftime cyane cyane kuri YouTube channel mbona bagenda bakurikirana cyane nyuma y'uyu mwaka wose bari muri guma mu rugo benshi kuko murabona ko muri no miss ahubwo hakoraga abakozi babo ndi bakenerwa cyane nanjye nshaka kubona ndi muri abandi bakenerwa natwe twaraga umushinzi cyo bita muri guma mu rugo babyita gukora insimbura mu byiza nuko babimenye Saddam Mihigo nawe igare ryaje uno munsi ni katuvuye ko Saddam Mihigo wamushyize ku insimbura nawe ntagakena hari umwe mu bakozi uno munsi ntabwo yakenewe ewa atagukene igare rero niryo reka ricyo duheraho cyane cyane nicyo kiri gutrendinga mu Rwanda ngira ngo waducishamo uno munsi byare byifashe bite kuri etape yavaga inyagatare baza hano Kimironko ni etape yavaga inyagatare bagana i Kigali
Ni etape rero yabaga ari ya gatanu. Yego. Ni etape rero yatwawe na Alan Boyle. Numugabo ukomeje kwigaragaza cyane. Ewan, uwo mu Boyle ariko icyo bita guhuha. Arimo arerekana itandukaniro rya ijyanye twahoragamo ngo muri kabiri nibice bingenzi. Cyane. Arimo arerekana ko yakoze akazi gakomeye muri Tour de France kuko ngo waje gukora noneho icyo bita pratique hangaha. Ya yindi yakurwe rwo hejuru akaba rero yegukanye kano gace ka gatanu ndetse ariko mu manota yagize cyangwa mu masegonda yagiye arushwa yabashije kutabasha kwegukana umwenda w'umuhondo umunsi mayo jone n'ubundi ariko nagari wifite ifitwe n'uwo bita Yob Metke bubungubu Yob yawambaye ni uwambaye kubera ko umugwe yahise arusha amasegonda abiri amasegonda abiri yahise yarusha umukurikiye kabisa umuvandimwe Brian Sanchez. Yes, ni Sanchez nibyo nange nari muzi. Kuko Sanchez nayo no munsi nabo yitwaye neza kuko yaje ku mwanya wa 16 ndetse aza inyuma arushwa n'amasegonda ahubwo 22. Ewana, ndumva ko Sanchez yambuye umwenda. Eyo be ya ufashe umunyeritere ya duhebe. Uko biri kose haracyari mu rugendo. Harabura iminsi. Haracyari mu rugendo kandi turizera ko Tour du Rwanda ino turiza irakono gace kazaba ku kagatandatu. Ni mugorana weze mbira kuri Canal Plus rero ko. Kaza nashaka kuvuga ko urugendo ntago rworoshye. Kuko gace kazava i Kigali kajya igicumbi bakagaruka i Kigali. Ejo niko bizaba. Ejo bizaba bikaze cyane. Ejo bazahaguruka bajya igicumbi bagaruke baze bakubita Norvège kuganda ka Norvège bintu bikomeye. Ubu rero yafite ishingiro ryo kuvamo. Ntabwo umugongo ari kuri. Ntabwo byari gukunda. Yewan kabisa. Iyi Tour du Rwanda rero yasa nkaho iremere kandi ranakomeye cyane. Bisaba ko ari wa mukinyi kabisa ufite umugongo nyamugongo. Ejo bundi Saddam ari kumbwira ati ubu kugeza kuri ubu niyo ya mbere ku mugabane wa Afrika. Imwe mu matura akomeye cyane. Kuko abakinnyi barimo barakora imyitozo harimo bazakina Tour de France. Cyane. Urumva ko ni ibintu biba bitoroshye cyane. Gira ngo iby'igare ntago turi butindaho cyane. Iby'igare ni ibyo ngibyo amakuru yandi arambuye bajye kuri half time akadomo rwa. Half time akadomo rwa. Hari naho iki kiganiro gito kijya. Of course. Tiyari. Nibyo reka twimanukire twihuta tujye mu mupira w'amaguru ku munsi w'ejo naho umupira w'amaguru barakomezaga. Ntabwo byari byoroshye ku munsi w'ejo ikipe ya Rayon Sports no mu kino w'umunsi. Iyo bita ni match capitale. Ni match derby kuva mu 1980. Ubundi amakipe asa nkaho impanga zose zimuri za 60 zari ziriho cyane amakipe rero imwivuga ko yazanye ndi mu mugi ndi kavuga ati njewe nari nkushinguye unabyuka za 2015 Rayon Sports izana umusaraba kuri Stade Amahoro twese twari duhari ni Stade Manager Jonal twari duhari ikiyovu rero biri mu bintu byayibabajiriya event kuba ikiyovu yaje kugaruka kubera ndabyibuka n'itegeko ryo kongeramo amakipe icyo gihe bazamuye ikipe y'isonga simbyibuka neza ariko ubwo amakipe yabaga 16 ikiyovu rero kokeraho rero ihita igaruka mu kiciro cya mbere bafashijwe na Ferwafa n'ubundi byarangiye kuva umunsi ikipe ya Kiyovu n'ikipe ya Rayon Sports bitangira kugirana amahari bikomeye cyane rero ku munsi w'ejo barakinaga ku isaha 9:30 match yari yamanjijwe n'umukino wahuje ikipe ya Gorilla na Bugesera cyane ndetse Gorilla yari yishinze waberaga imuhanga APR na Muhanga yego Gorilla yari yatsinze Bugesera ibitego 3-2 cyane hanyuma APR nayo iza gutsinda ibitego 3-1 itsinda Muhanga Rayon Sports rero nayo bayikubitaga ibitego 3-2 aho ndagira ngo turagenda twibukiranya uwo bita Manase Mutatu ku munota wa 7 yateye kufura Kimenyi Yves amera nk'uryamye mu mashuka y'iwabo no kwa Muyango igitego kiba kigira igitego cya mbere ewan gisa nkaho cyabaye uwitwa Kimenyi Yves ataramara gupanga urukuta ntabyo gupanga Kimenyi yarakiri mu mashuka atekereza ko ari kumwe n'umuvandimwe misi kubera ko ntekereza ko wendeye ko kumukubitira aho ngaho mu mavi ariko iriya cross nago iriya cross urumva na cross Kimenyi yari ari mu mwanya wo kuyikura yanze kwiyangaja ako Kimenyi afite ikibazo cy'urutugu kuko wabonaga ko hari iyo yakora parade no ku box uri mu pire ari ku box sa kagenda yakora parade yari guhita ava mu hari hari possibility byiza hari possibility byiri zo kuhoza akawufata iya kabiri ni ku box nicyo kibazo cyabayeho nuko we yarakirimo ararwana n'urukuta iki kintu nge nabonye ahubwo aho kwisa aho kujya kubuka asanga boro yaje nta bundi buryo yagomba gukora kare nahoze mbona akantu hari umuvandimwe ari inkuru nabonye ku kinyamakuru kimwe avuga ati abatoza bane bitwaye neza umuvandimwe aza muri comment aravuga ati ariko hatarimo umutoza bita Gibokas nge na
na bita kwigaragambya ati kubera iki gibukasa ati umva factory yatanze gibukasa urumva gibukasa ikintu cyambe byambabaza kuba taje batoza ngo bahangamye amakipe akomeye byambabaza kuba taje mu batoza bane bakomeye cyabitwe neza muri imikino ibiri kubera ko numwe mu batoza batsinze ikipe ikomeye nka gasogi ku munota wa nyuma batsinda n'ikipe ikomeye nka Rayon Sports ku munota wa mbere icyo bita umunzana abagishyize hariya numva biranyuze ikipe ya Kiyovu Sports ku munota wa mbere ariko mu yandi magambo ikipe ya Rayon Sports yarandagajwe yarushijwe na Kiyovu Sports ikipe ya Rayon Sports imaze abira ko mbibona kuko nikomeza nitakaza undi mukino kandi match ikurikira ni Rutsiro yanabatsinze mu mukino bari batagejeje champion isubukurwa yabatsinze barusha reka kubera ibintu bijyanye n'iminota urumva ndabizi ko ibintu byo kuvuga cyane tuyigezeho buriya ngiye buriya ntakubeshye reka tubireke na uyitubaba abanyamakuru musigaye mufana namwe twarabavumbuye ntabwo dufana ari ugufana buriya hari ikipe ufite icyo bita copine ukunda Rayon Sports hari ikipe wumva koko yakabaye koko irimo itanga urugero ariko kumena umuceri hano copine wakunda Rayon Sports oya ntabwo ntabwo nubwo arafana ni umupira aranabyanga kubi mu yandi magambo umpishije icyo bita reka twikomereze kuri uburyo Klasoma imeze Klasoma generali niko bakunda kubyita ibi bintu mbizi mu igare ariko no muri football mu itsinda rya mbere ikipe ya PFC irayoboye n'amanota 6 izigamye ibitego 3 ikipe ya Gorilla iri ku mwanya wa 2 n'amanota 3 izigamye ubusabwa amanota Bugesera iri ku mwanya wa 3 iri ku ifite umwenda w'amanota inota rimwe AS Muhanga iri ku mwanya wa nyuma iri umwenda w'imitego 2 ariko AS Muhanga ifite umukino umwe hanyuma mu itsinda rya kabiri Rutsiro Ikabifite amanota ane izigamye igitego kimwe ikipe irakomeye cyane Kiyovu Sports ku mwanya wa kabiri n'amanota 3 nta gitego izigamye Rayon Sports ku mwanya wa 3 n'amanota 3 nta gitego izigamye Gasogi United y'amashagaga ifite icyo bita umwenda w'igitego kimwe ikaba izigamye igitego inota rimwe itsinda rya gatatu AS Kigali irayoboye n'amanota 6 mu gihe Police FC ikurikira n'amanota 3 izi kipe zombi rero ikipe ya AS Kigali kabizigamye ibitego 4 mu gihe ikipe ya Police izigamye ibitego 2 Musanze FC ikipe ya Seninga ikaba ifite nayo amanota 3 ikaba nta gitego na kimwe izigamye mu gihe Etincelles iri ku mwanya wa nyuma muri iri tsinda rya gatatu nta nota nta nota ifite ndetse ifite umwenda w'ibitego 3 mu gihe itsinda rya nyuma riyobowe n'ikipe ya Espoir Espoir yabonye nayo iyobora ndakurahiye yari no kipe ngarantunguye ibitego amanota 6 yose ifite imaze gutsinda imikino yose ibiri iri tsinda nta n'umuntu ukura ni ya nyuma twahaga amahirwe mukura ikipe twemera nahoze numva bavuga ngo Olivier Nave mu byarimo agende yite ku ikipe ariko ibindi byose ibindi ariko yarafite ikibazo niba ikintu bita itegeko byari 50% ngo mukuru abantu 15 ngo mukuru ikeneye ikintu kigomba kuyizara kugira ngo ifatire umwanya wa mbere mu mikino inisigaye yigaragaze rero tubibutse ko hasigaye imikino 4 kugira ngo tumenye ikipe zigiye zizamuka muri kimwe mu matsinda muri fazare hagasiga n'indi mikino 3 yego muri fazare 2 yego match ya Rosport rika bizaba ku wa gatandatu ku itariki ndetse na gasogi kikaza kuri Muganda Stadium babashyize ku Muganda na Rayon Sports na gasogi ari Bugesera ni Rutsiro na Rayon Sports Rutsiro kandi bizakira Rayon Sports mu gihe gasogi izakina na Kiyovu Sports i Bugesera Stadium ni ukuvanga Kigali itsinda rya mbere nta muntu n'umwe dufitemo ewana ubu ngubu nta bintu byinshi weekend abantu mu itsinda rya kabiri ntago mugomba kujya mu ntara ni ukujya mu ntara ikintu cyitwa kwinjira kuri stade bitemewe ariko nabonye abareyo baza bakaba baryamye mu migina akazi kabo baraza mu migina bakaba baryamye bavuga ati bimeze bite icyo nzi cyo nuko amategeko dushimire n'inama y'abaminisitiri yasohoye amabwiriza yanyuze kabisa ikintu bita sayine n'abantu bari kuganira amasaha uzi ko kuri yenzi uragenda widedembya asengera kuvuga kuri yenzi tuba dufite n'ibyangwa bitwemerera gukomeza gukora n'akazi mu rugo dukore mu kazi ariko umwe mpano bafunda mu rugo ewana isaha ni mugoroba kukubona wese ko ndi mu bakozi ajya ngo wisimbura reka tujye ku mugabane reka tuve mu Rwanda nibyo ariko mu Rwanda wenda bakubite randevu usibye iryo tsinda usibye ibyo nyakubahwa wa minisitiri wa siporo yatangarije inama y'abaminisitiri
kabwira ko bimwe mu bitegerejwe muri uku kwezi arimo na Kigali International Peace Marathon izakinwa na gym zikaba zigiye gufungura ariko bazagenda bakurikiza amabwiriza ya Ministeri ya Sport bazagenda babahereza nizo updates ziri Kigali mu Rwanda ndumva niyo tuhagaruka ibindi nabonye Jimmy Mulisa yakojeje ibaba muri wino arandika akazi ariko yavuze titangaza makuru nyabuno aha nakaje ushobora kugira ute ikibazo nuko ikibazo bajye bapoetinga half time turakwihanije bagati half time twega turakwihanije nta kindi byo byo gufata mu bantu bose byo ngi ntabo nyenye ngi amakuru ngo riri kuzana amacaku ngaza makuru icyo kintu twebwe gufata ibintu byose kabishyira en general ni nacyo kintu duhora dushikira aja specific na banyatanga ngo Rwanda Sport na Jonathan ngiyewe yego uvuga ati ngiyewe Jonathan ndamwiyamye nange Jimmy Mulisa Jimmy Mulisa ashaka kwesha n'amagambo ntabwo yakwesha amagambo ati washye ngo ndakwiyamye ndagukuripotinga muri ubu buryo ndagutanze cyane ndakureza afite babwiraga ariko nakajya koresha itangazamakuru ibintu bitangazamakuru none tumaze kubyanga ntago byakagombye n'inshuti yanjye ariko agomba kubyumva ko gushyira en general ni ikosa rikomeye cyane ko twese ntabwo ariko dukora kimwe kandi twese ubwo turi abanyamwuga ariko ntago dukora kimwe